life I've been carried by grace. Don't ask me how, cause I can't explain. It's nothing. Nonge kugusuza mwene data ahuri nce zitandukanye z'isi, nkwifuriza amahoro n'umugisha w'Imana ngo bikomeze bikubeho. Nkwifurije gukomeza gukomera muri iki gihe isi iri mu bihe biruhije, muri iki gihe abantu barushye, muri iki gihe abantu bacitse intege. Wowe mwene data nkwifurije gukomeza gukomera no kugira amahoro y'Imana. Reka ubuntu bw'Imana bukomeze bubane nawe, kandi Imana yo mu ijuru ikomeze ikugirire neza, Imana yo mu ijuru ikomeze ikwibuke. Reka ibyo ucamo byose ukomeze ubane n'Imana. Reka aho uri, aho ugenda, yaba bari ku kazi, yaba bari mu bihe bya lockdown, bakiri muri za guma mu rugo, reka Imana ikomeze ibane nawe kandi ikugirire neza. Imana ikwiteho, Imana yibuke ineza yawe ikugirire neza. Reka umwami Imana akomeze agendane nawe, Imana iguhe umugisha. Uyu munsi iki ni cya kiganiro kivuga ngo Yesu ageze ku irembo. Nonge ngarutse nje kukubwira ngo kandi Yesu aje kugutabara. Reka uyu munsi ubane nanjye kuri iki kigisho, kandi uraza kwakira imbaraga zikomeye. Imana iguhe umugisha. Data, mu izina rya Yesu, nonge ndagushimye, ngushimye ubuntu bwawe, ngushimye ineza yawe, ngushimye uburinzi bwawe ku bantu bawe w'amana we. Mana ugira neza bugacya bukira, ugira neza, ineza yawe twarayibonye ma. Mana uri Imana itanga ubuzima buzima, uri Imana itanga icyizere, uri Imana twabonye ikora, uri Imana twabonye imirimo yayo, uri Imana twabonye tuyeze mu byago, uri Imana twabonye tuyeze mu kibaya kirimo umuriro, uri Imana twabonye tuyeze mu gikombe cyaka mu muriro, uri Imana twabonye turi mu bibazo, uri Imana twabonye turi ku bitanda kwa muganga, uri Imana twabonye turimo amaserumu, uri Imana twabonye igihe twakoraga amaksida, uri Imana twabonye, uri Imana nzima, uri Imana igira neza. Roho Mana komeza utugirire neza, komeza ubane natwe. Data, iri ni ijambo ryawe rigiye kubwirwa abana bawe. Ndakwinginze ngo iri jambo rizamure imitima y'abantu, ijambo rikiza ubwihebe, ijambo rivura imitima ya benshi. Ndakwinginze ngo iri jambo rihembure byinshi Mana. Urakoze kuko twumvisha wa mana we, urakoze kuko tugiriye neza, urakoze kuko twumviye wa mana we. Mu izina rya Yesu mbisenze, amen. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe. Uyu munsi ni umunsi nagutegura ijambo rivuga ngo Yesu aje kugutabara. Uyu munsi abantu bashaka kwitabara, uyu munsi abantu bashaka kwicira inzira, uyu munsi abantu barimo barashaka kwishyira hejuru. Ariko reka nkubwire ngo irinde kwishyira hejuru. Umunsi umwe Nebukadinezari yishyize hejuru, bukeye yisanga ari mu ishyamba arimo ararya ibyatsi. Umunsi umwe i Babeli bashatse kubaka umunara, bashaka kwishyira hejuru ngo bagere ku Mana, bukeye basanga indimi zabo zanyuranye, basanga umuntu ari kuvuga ururimi undi ntarwumve. Reka nkubwire ngo utegereza kuzamurwa n'Imana wowe ubwawe, kuko akenshi ushaka kwizamura bigusaba kwicira inzira, kandi wiciriye inzira akenshi na kenshi biguta mu mutego wo gukiranirwa ntukiranuke. Reka nkubwire ngo kiranukire Imana, Imana yo mu ijuru ikugirire neza. Ndimo ndagukangurira ngo ibihe tugezemo ntabwo ari bya bihe byo kuryama ugasinzira ijoro ryose, ni ibihe byo gutarama, ni ibihe byo kuba imbere y'Imana. Gerageza uwe mu gitaramo, gerageza utarame, gerageza ugirane ibihe byiza n'Imana. Umunsi umwe Petero yarataramye aratarama, ngo arangije aravuga ngo yo, ngo duce ingando. Reka nkubwire, igihe kirageze ngo uce ingando, igihe kirageze ngo utarame byo gutarama, igihe kirageze ngo ube mu bihe byo gusenga, igihe kirageze ngo ushake Uwiteka. Ijambo ry'Imana muri Zaburi ryarambwiye ngo abashaka Uwiteka banezerwe. Reka nkubwire ngo igihe kirageze ngo ushake Uwiteka mu buryo ubwo ari bwo bwose, ushake Uwiteka mu kazi kawe, ushake Uwiteka mu ishuri, ushake Uwiteka mu nzu yawe, ushake Uwiteka mu gikoni, ushake Uwiteka muri dushe, ushake Uwiteka mu kazi kawe kose ka buri munsi, ibyo urimo byose ubishakiremo Uwiteka, kuko Uwiteka arashakwa kandi arabonwa.
iyo usavinga abantu neza naje gusobanukirwa neza ko ubu savinga Imana iyo ugirira abantu neza iteka ryose ubugirira neza Imana reka nkubwire ngo ahantu hose uri ushakisha Uwiteka kuko ijambo ry'Imana ryaje rirasezeranya riravuga ngo ngabashaka Uwiteka banezerwe abashaka Uwiteka banezerwe bagira ubuzima bwiza abashaka kwiteka bakira indwara abashaka kwiteka bagira ubuzima bunezerewe abashaka kwiteka bagira igikundiro abashaka kwiteka bifuzwe na benshi Imana iguhe umugisha uyu munsi turaza gusoma muri Luka turaza gusoma mu butumwa bwiza ko bwanditswe na Luka turasoma igice cya gatanu umurongo wa gatanu turaza kugeza ku murongo wa 11 Simoni aramusubiza ati databuja twakesheje ro dukora cyane nyamara ntacyo twafashe ariko kuko ubivuze reka nzijugunye babikoze bafata ifi nyinshi cyane ndetse inshundura zabo zenda gucika barembuza bagenzi babo bari mu bundi bwato ngo baze babatabare baraza buzuza amato yombi bituma yenda kurengerwa Simoni Petero ngo abibone atyo yikubita imbere ya Yesu ati vaho ndi databuja kuko ndi umunyabyaha kuko ubwe yari yumiwe n'abari kumwe nawe bose babonye izofi bafashe na Yakobo na Yohana bene Zebedayo bari bafatanyije na Simoni nabo birabatangaza Yesu abwira Simoni ati witinyuhereye none uzajya uroba abantu bamaze kugeza amato yabo ku nkombe basiga byose baramukurikira Imana nishimwe cyane izi ni inkuru dusanze mu gitabo cya Luka ni inkuru ivuga uburyo Yesu yaravuye mu isinagogi hejuru yaho mu gice cya kane Yesu yaramaze gukiza nyirabukwe wa Simoni noneho akiza n'abandi bantu benshi cyane bamwe abakiza abadayimoni abandi abakiza indwara noneho ngo abantu benshi bamenya yuko akiza abantu bamwuzuraho noneho ngo ajya mu butayu ngageze abantu benshi bamusangaho bamwuzuraho nuko bamaze kumwuzuraho ngo arabwira ati igihe kirageze yuko njya kuvuga ubutumwa aza rero ahangaha ku nyanja y'i Genezareti yari avuye mu isinagogi y'i Galileya ngo nuko araza noneho ajya ku nyanja ngo Yesu ajya ntangaza cyane Yesu ntabwo yigeze ajya kuvuga ubutumwa ngo agende ajye mu mazu meza ngo agende ajye ahantu heza hazwi ngo agende ajye mu bami agende ajye ahantu hakomeye ahubwo Yesu yajyaga kuri plage yajyaga ku nyanja ahantu hari abantu bambaye ubusa ahantu hari abantu baje kurya ubuzima akababwira ubutumwa bwiza igihe kirageze rero natwe ko dukora umurimo nka Yesu nuko Yesu ahageze ahangaha ku nyanja ya Genezareti abantu benshi bari bamwuzuyeho abantu benshi bashiraga kumva ubutumwa bwiza nuko ngo akemuka ku nkombe ngo abona amato abiri atsitse aziritse nuko ngo ahitamo ubwato bumwe ubwo bwato bwari ubwa Simoni Simoni iki gihe niyo waje guhinduka Petero Simoni ntabwo yari yakamenye Yesu Simoni yari yagakijijwe ariko njya ntangaza ukuntu Simoni ataje yaje gutwara Yesu Yesu yaramusabye ati ntwara ungeze imbere mbashe kwigisha abantu barimo baransanga ari benshi nuko Simoni aramutwara amugeze imbere nuko Yesu atangira kuvuga ubutumwa bwiza Imana itugirire neza muri iki gihe Imana ikeneye umuntu utiza Imana Yesu akeneye umuntu umutiza nkuko Simoni yamutije ubwato Yesu umuntu akeneye ko umutiza umwanya wawe Yesu akeneye yuko umutiza ubutunzi bwawe Yesu akeneye yuko umutiza icyo ufite iki gahereho Imana ishimwe nuko aka kanya Yesu amaze kwigisha aragaruka asubira ku nkombe no twatangiye dusoma ku murongo wa kane ngarangije kuvuga abwira Simoni ati igira imuhengeri mujugunye inshundura murobe ni ukuvuga Yesu yamaze kwigisha areba akazi Simoni yamukoreye areba ubufasha Simoni yamuhaye nawe areba icyo amuha Imana ishimwe rimwe na rimwe iyo dufashije Imana rimwe na rimwe iyo tubaye mu murimo w'Imana Imana yajya iba mu byacu rimwe na rimwe iyo dukoreye Imana tubikunze Imana yajya yishimira kubana natwe Imana iguhe umugisha iyo ubaye mu bintu by'Imana ubikunze ukareba mutishushanya utaryarya rimwe na rimwe Imana yifuza nayo kubana nawe nkuko Imana yifuje nkuko Yesu yabonye Petero akaza mukoreye abona serivisi amuhaye nuko nayo yifuza nayo kumugira serivisi amuha ngo nuko aramubwira ati tera inshundura ariko
birashoboka yuko Simoni yabanje gushidikanya ndetse yaranashidikanyije ko kuko yaramubwiye ati twakeje ijoro ryose ntacyo twafashe nuko Yesu aramubwira ati tera iburyo nuko nuko Simoni abanza kumubwira ati aho ngaho no tware dutera njye niko nkeka ko yahise amubwira amubwira ati we tera gusa nuko Simoni nkeka ko yaje kuvuga ati ibyo aribyo byose numvise wabwirizaga abantu ubutumwa bwiza numvise wabwirizaga abantu iby'ubutumwa iby'ubwami bw'ijuru reka ntere inshundura nuko Simoni atera inshundura ngatera inshundura ngafata amafi menshi cyane bibiri iravuga ngo yafashe amafi menshi ngo ndetse ngo kuyakurura biranga ngo bisaba kwitabaza ngo abo bari bari kumwe ngatangira guhamagara Yakobo atangira guhamagara ba Zebedayo bari bari mu bundi bwato bwo hirya ngo baze bamukuruze nuko baraza barakurura amafi baruzuza ubwato bwa mbere barakurura buzuza ubwato bwa kabiri reka nkubwire kwizera Yesu ni ikintu gikomeye cyane byashoboka ko Petero yakomeza akanangira umutima akavuga ati twakoze ijoro ryose turi abarobyi b'umwuga twarobye muri iyi nyanja ya Genzareti igihe kirekire wowe umuvuga butumwa uje vuba uri umwigishije vuba ntaguzi ariko yicishije bugufi Petero anaga inshundura ariko yabonye amafi atigeze aroba yabonye amafi abantu bose baratangara reka nkubwire ngo icyo usabwa ni ukwemera Yesu gusa ukamwizera nyuze ukamutiza ubuzima bwawe ukamutiza umwanya wawe hari ibintu bikomeye Imana igiye gukora mu buzima bwawe hari ibintu bikomeye Imana igiye guhindura mu buzima bwawe kuko wemeye kuba impande y'Imana kuko wemeye kuyitiza umwanya wawe kuko wemeye kuyitiza ubutunzi bwawe kuko wemeye kuyitiza ubuzima bwawe hari ibintu bikomeye Imana igiye gukora mu buzima bwawe hari ibintu Imana igiye guhindura aka kanya Imana yahinduye amateka ya Simonite ahita yitwa Petero yahinduye amateka y'uwahoze ari Simoni umurobyi w'amafi noneho imuhindura umurobyi w'abantu reka nkubwire ngo Imana igiye guhindura amateka igendeye ku byo uri gukora uyu munsi Imana igiye kuguhindura umutunzi Imana igiye guhindura umuntu ukomeye Imana yacu ni ishimwe umva nkubwire hari ibintu wakoraga ntibikunde hari ibintu wakoraga ariko bikabanza kukuvuna hari ibintu wakoze igihe kirekire ariko ntibyakunze nk'uko na Petero niyo yari yaraye ijoro ryose aroba ariko ntibikunde ntihagire ikintu na kimwe afata akaraba agashora inshundura akazigarura nta kintu kirimo nawe niko wabanje kuwa wabanje gushora inshundura ariko nta kintu wafashe wabanje guta umwanya mwinshi ariko nta kintu wafashe ariko reka nkubwire ubuhanuzi akirira ijambo ry'Imana hari ikintu ugiye gukora none wakira ingororano zacyo hariho umugisha ugiye kubona mu buzima bwawe utigeze wakira na rimwe Imana itugirire neza uyu munsi nutiza Yesu ibyanze birashoboka uyu munsi nutiza Yesu aratanga urubyaro uyu munsi nutiza Yesu wahoraga wibaza amaherezo yawe ariko reka mwe ngo Yesu araza kuguha inzira bashoboka yuko Petero yahoraga yibaza ubuzima bwe bw'igihe kizaza ariko uwo munsi yahinduriye umwuga ntiyongeye kuba umurobyi w'amafukundi ahubwo abaye umurobyi uroba abantu Imana yacu ni ishimwe cyane abantu bashobora kuba bakwibasiye muri iki gihe abantu barakuvuga ngo urakennye abantu barakuvuga ngo urasenga ariko ntacyo ugeraho abantu barakuvuga reka bakuvuge kuko bavuga ibyo babona abantu bavuga ko uri umukene kandi koko urakennye abantu bavuga ko uri umushomeri kandi koko uri umushomeri ariko reka nkubwire agaragara ku ijambo ry'Imana bavuga ngo kuko umwami Imana azantabara hariyo Imana izagutabara hariyo Imana izakwerekana hariyo Imana izakugaragaza mu bantu hariyo Imana izahindura amategeko hariho Imana izahindura ibyo abantu bavuze bavuguruze Imana yacu ni ishimwe reka nkubwire uyu munsi ngiye gutanga itangazo ni itangazo nguhaye mama ni itangazo nguhaye kugira ngo uyu munsi urifate none Yesu uyu munsi arahageze reka nkubwire ngo mwereke ibikugora reka nkubwire ngo we wamutije noneho mwereke ibikugora reka nkubwire ngo mwereke ibigukomereye ntumujyane ku bisanzwe ahubwo umujyane ku bikomeye umujyane kuri imwe bikuzengereje umujyane kuri imwe bikumennye umutima umujyane kuri imwe bituma urarurira Mana ishimwe cyane muri Yohana ibice bitanu hari inkuru nziza nkunda cyane umunsi umwe Yesu yarimo yigendera ngo nuko ngaragenda ngagera ahantu bita i Galilaya aragenda noneho yaravuye i Galilaya
yaravuye igarira y'Iyudaya noneho aragenda aramanuka agera i Yerusalemu hari ahantu hari ikidendezi cyitwaga Betsaida nuko ngasanga hariyo umuntu wari waramugaye asanga hariyo umuntu wari urwaye afite uburwayi ngo yarahamaze igihe kirekire yarahamaze igihe kirekire ahababarira ngo yari imyaka 38 reka nkubwire ngo ikibazo cyawe ukimazemo igihe kirekire reka nkubwire ngo ibigukomera bimazemo igihe kirekire abantu barakubabaje ni byinshi byakugoye imyaka ibaye myinshi yarihiritse n'indiraza ariko reka nkubwire niba umuntu umaze imyaka 38 ku kidendeza abasha gukira reka nkubwire ngo nawe warugukira kuje mu buzima bwawe uwo munsi Yesu yageze ku kidendezi ngo nuko ngaramubwira ngo Marayika w'Imana ajya amanuka akaza muri iki kidendezi ngo nuko kikihinduriza niko birivuga ngo nuko umuntu aramubwira atariko njyeweho ntabwo ngira umuntu njugunyamo kuko iyo Marayika w'Imana amaze guhindura amazi uguyemo bwa mbere niwe ukira ariko njyewe simfite umuntu njugunyamo nuko Yesu aramubwira ati noneho ntabwo ufite umuntu ukujugunyamo ariko noneho ikora uburiri bwawe wigende niko Yesu yamubwiye ngo nuko ako kanya ngo munikore uburiri bwe arigendera ntabwo yigeze ateza ko amazi yihinduriza ndetse rero nahoze mbishaka ni ijambo ry'igiheburayo mu cyongereza risobanura the house of kindness ni inzu y'ineza icyo kidendezi cyari ineza y'Imana umuntu yajyaga ajyamo agakiriramo kubwa ineza y'Imana ariko noneho Yesu arenze ineza y'Imana na hejuru y'ineza y'Imana Yesu ajya akiza umuntu atabanje kunyura ku neza y'Imana ahubwo Yesu akagukiza kuko ubwe ni Imana itugirire neza nuko umuntu yikora buri bwa rigendera atukaho ngo ku kidendeza aragenda nkuko uyu muntu yagiye niko na Imana igiye kugira neza Imana igiye kukwereka ubuzima bwagiye kuba umurongo Imana igiye kukuzamura mu buryo bwose Imana igiye kukugirira neza Imana igiye gukuraho ibyakunanizaga ibyakurushyaga mu mwuka Imana igiye gukuraho ibyakunanizaga ibyakugoraga Imana ibikuye gusimburije ubuzima igwaye ubuzima buzima Imana igukuyeho indwara Imana igukuyeho ibyakugoraga mu izina rya Yesu Mane kugirire neza. Reka dusenge. Mane gira neza, Mane yumva amasengesho, mujye gusenga uyu munsi. Ndakwinginze abana babo bagirire neza, bumvishije ijambo ryose. Bagirire neza, bawumugisha uburyo bwose. Mu izina rya Yesu. Amen.